umukino urarangiye ubusa ku busa peri na Rayo ni match we ku bwawe wabonye ute urayivuga ute ya ni match navuga ko resulta zibayemo nta kiba gitunguranya hanini ko derby navuga ko ariko zikorwa cyangwa se ariko zikinwa ibare wabonye ko abantu rwese ari tayari cyasabaye kwifungana kuri ku kipe Lyon Sport n'ese ku kipe ya peri ariko kurikije imikino yari imaze iminsi itambuka navuga ko ari umukino utunguye abantu ku buryo buri negative fa raporo wende yuko bamwe bakabandimwe bakagiye bishime ya urumva urebye umukino wa Super Cup ukareba umukino wa champion uheruka ukareba umukino n'umukino w'igikombe cy'amahoro ubona ko n'undi habaga muri resulta kandi ubona ko nk'ikipe nka Lyon Sport navuga ko yabagira avance kuri iyo mikino iheruka baranayitsinze kuba rero abakinnyi wenda benshi yari ifite cyari ifite icyo gihe harimo nk'ikigiyo cya 80% bari bagihari ukabona umutoza asa nkaho hari ibintu ahinduye bituma wendereza ita nk'uko abantu bamaze kuzimenyera bidakunda navuga ko ni cyo gutungana kandi ikipe ya Lyon Sport kandi ikipe ya APR nko gutungana kuvuga abantu benshi bari biteze yuko umutoza none nibura amaze kubona ikipe ya APR ukukina amaze gusoma imikino ya APR yamutsinze muri Super Cup igihe cyakigeze rero cyo kubona nibura nawe yakerekana ko ari umwami nyuma yaho umutoza wenda yamen navuga wenda ashaka kwemeza ati yasomye umukino aranduje ariko naho bigeze niba wada ari uhari nk'umusigire reka nanye niyerekane ariko imikinire ye n'ibikorere yiwabonye yuko na tanukano byatanze ku buryo nibura yafata umwanya wa mbere ku buryo bwimbitse yaso ku mutoza Thierry Froger ni match byari nape na Rayon Sport umukiye ukomeye match bikomeye nta ntsinzi ubundi yaramutsinze ubu ngubu baranganyije twavuga ko ari Froger umeze ute kongera kubona Claude hagati mu kibuga ni Froger ukivangira nk'uko kenshi bakunze kubivuga ya navuga yuko urebye ku mutoza ari gura n'ikipe Rayon Sport ikomeye abantu nibashaka bibone ikipe Rayon Sport irakomeye raporo ugendeye ku ifitemo abakinnyi navuga ko bari ku calibre yo hejuru tunagendeyemo n'umukino uribuka inkoni rwatubyera amazi iminsi akubitwa abantu bamukondana bigenda ubu ngo ariko yambaye igitambaro imikinire yibona yuko ko rino nari umudefense navuga ko uzi derby cyane uzi imikinire yo gukina ikipe ya APR cyangwa se Rayon Sport yihuye na APR APR uruhande waba uri muri APR cyangwa muri Rayon Sport izo kipe zose yari anazikiniye iyo urebye ruvumbu navuga yuko n'umukinnyi nawe uri kuri calibre hejuru isaha n'isaha yagutsira igitego yanaguteza igitego muri asisi cyangwa se akaba yakereya na penalite Froger rero navuga ko imikinire ye ntago iraba open ku buryo bintu ngo afite elemayini yakanga ikipe ya Lyon Sport niba rwatubye avuga ati ngiye ndafata Mbaoma mwemeze mushyire ku murongo twamaze kubona ekipe yabashije gufata Mbaoma ekipe imaze gufata Mbaoma ekipe ya APR nta kindi cy'umurengera ibyo gikina ubona yuko barabarubaka bakakina ariko urebye impande zabo nta makosi yabayemo kuri uno munsi wareba ku mukino bari kwagukira n'ikipe Etincelles ibitego bitatu batsinze harimo ibitego bibiri bya Mbaoma uhita ubona yuko Mbaoma mu gihe ikipe itabasha kumufata twanabibonye abari mubi mu gihe rero hari ikipe yahuye na niyo mpamvu nabandi kuri Froger ntago arubaka uburyo bw'imikinire yiwe bwatuma nibura niba plan A yanze yajya kuri plan B niba Mbaoma bamufashe Imana nazikoresha uko nguko niba byagenze uko nakora ibi ngibi navuga ko niyo mpamvu Steel akigwa ngo n'ikipe ya Rayon Sport match ya kane ya Rayon Sport APR itabasha gukoramo twavuga ko muri iyi myaka cyangwa se muri iyo mikino ine ni iki Rayon Sport iri kurusha umukeba Rayon Sport ifite abakinnyi bo hejuru kandi navuga ko bafite impamvu zo kuba bakina uhereye nko kuri mu defense numero kabiri Serumogo byari pending ko yajya mu kipe ya APR bikaza kwanya bidakunze ukajya kuri rwatubyaye bigize kwita ngo rwatugambaniye agomba kugukina yiyerekana ari imitima y'Isaac navuga ko ikipe yamufashe mu biganza asa nkaho yavuye mu biganza bya APR ajya muri polisi avajya hanze agaruka ajya muri ikipe ya Rayon Sport imugirira icyizere hari navuga yuko mbabarire navuga ko izo ni key za mbere zituma ku mukino bahura n'ikipe ya APR Rayon Sport ibiri hejuru nabyita ni tamu za revenge nk'ibyo nabonye mwaganire na Peter Agbelevor avuga ko iyi mpamvu atsinda Rayon Sport nuko yanze kumugura hari igihe rero ikipe ushobora kuba yaguteranya mwajya guhura niyo yaba ari umukino umwe wonyine rukumbi umuntu akaba yakwiyereka ikinini navuga ni elema ya ruvumbu ni umukinnyi uri kuri calibre ishobora gutuma atwara abakinnyi be neza bari kumwe mu kibuga ndetse na adversaire akaba yamukinisha nabi n'uyu munsi njye nabonaga amanota atatu ku ikipe ya Rayon Sport ahubwo nuko umutoza yigambaniye umutoza yirangije ngo tunije mu mukino
umutoza yaramaze kubona equipe nziza ifite imaze kumenya niba itari munsi y'imikinini Kalisa Rashid ari mu kibuga ari kumwe na Majariwa bare niba yakoze akaba ari ku ruhande rumwe se ni wenda akaba yaciye mu hagati naho Jera akaba hari ariko kuri uyu munsi hajemo umukinnyi navuga ko ngiye kubwanjye ndakaneye gukoresha iryo jambo ariko kubwanjye navuga ko ari ikibazo kuri Rayon Sports kizanaba ikibazo n'abakunzi ba Rayon Sports n'umushaba nayo menya hakiri kare umuntu bita Muhire Kevin n'abakinnyi bakinnye bagezeho barasoza hari igisanga umukinnyi ashobora kuba yaretse umupira ariko abantu bakibeshya ku myaka nibyo akora kuko umuntu atagikina ntabwo Muhire Kevin agikina umupira w'amaguru ntabwo nakubeshya Muhire Kevin tumuzi 2017 urebeje nasoba ari kumwe ya Jaber na bakinnyi bari bagikina na Piero uyo barakomeje bigira imbere bageze mu 2021 ariko we kuva 2018 ntabwo twize twongera kubona umukinnyi mu mugihe nkanuza nkanka Kevin niyo mpamvu uyu munasionali bamwibeshya byagezaho ajye mu kibuga atangira ku ruhande rw'imoso ubuyo bwiza ekipe ya Rayon Sports yabonye uburyo bwatutse kuri Ojera mu ku ruhande rw'iburyo ubona ko ekipe yari ifashe umwanzuro wo gukoresha impande muri izo mpande ruhande rumwe rwari gukora bigaragara ko Muhire Kevin ntafite ubushobozi bwo kuza gusanga Bugingo kandi Bugingo nawe urabizi ko akina azamuka Muhire Kevin bitangira yibuze uwo ni umwanya wawe uri gupfubusa kandi wangije biba ngombwa ko mugarura ku ruhande asa nk'ukina mu kibuga mo hagati ariko ugiye no ku ruhande rwa Ojera basa nk'aho habayeho guhinduranya isi nabwo birongera biranga umutoza nk'aho yakaba ageze mu gihe cyo gukora remplacement za ziri zica ekipe avanamo Kalisa Rashid byagaragaye yuko amaze kumenyana na muzana Majariwa ashyiramo Muhire Kevin utari ufite imbaraga zo kuba yakina pe Muhire Kevin amaze igihe adakina ntagomba kubanza muri uno mukino ibyo nibyo byatumye umuntu bita Ruvumba aramuzi azi Muhire Kevin umutoza bamubwira amateka ya Muhire Kevin akaba ati ni umukinnyi udasimburwa ni runini umukinnyi ngo hatari ekipe n'igihugu akagendera mu byo kumva ko ari umukinnyi watari wakina hakaba rwatubyanye arabizi ko gusa ni isaha Kevin ashobora kuza akavuga ati ndafata igitambaro igihe iki n'iki wabonye yuko umuntu uvumba uko yakinaga nagwo yakina kuri uvumba yaramaze kumenya yuko ikipe ayitwaye ku mugongo arayihetse ari open ariko iyo ugejeje umuntu umuhuriya ugiye n'umukinnyi nka Kevin nibyo byatangaza abakinnyi bamwe n'abandi batanye ubangu nagiyeyo nawe nyine nagenda kuvuga nawe ukina nabigenze ku ngugu none nawe nadutekereze ku gisubizo cy'ibyakora ibyo rero niyo byavuga navuga ko ikipe ya APR manya ko itari gutsinda Rayon Sports ariko Rayon Sports gutsinda ikipe ya APR iyi bidafite Kevin ni nacyo ni naho umukino ngiye kubwanjye wanapfiriye ese yaremereye ikipe Kevin iri yaremereye ikipe kandi iremera nta n'imbaraga afite wubwe navuga ko niho urushaho gushyira hari ibintu abamotari bakora bita kuniga moto ni ukugira ngo inywe esanse nkeye moto iba wifashije ko kuko itanywa cyane ariko nayo ntigenda gushyiramo Muhire Kevin muri Rayon Sports byatumye ekipe arayayiremereye ariko adafite ubushobozi bwo kuba yayiheka nk'uko Cristiano ushobora kuvuga uti ekipe agiyemo yayiremereye ariko birazwi ko atari bwibure ibitego bibiri ekipe Rayon Sports ifite umukino iyo umutoza ataza gukoresha Muhire Kevin kuri uno munsi hari indi point tutakirengagiza y'umusifuzi mbere y'umukino amakuru akimenyekana ko ari Abdul Karim uza gusifura abareba bati yaragarutse ati ni uwaperi na mbere ya match itangira nabo batangiye bareribaga ngo vare yabo we ni umusifuzi ubona we noneho ku giti cyawe witwaye ute yabashije kujera icyo gitutu abantu bari bamushyizeho mbere yakoze neza yasifuye neza ugiye gukurikije amaxio navuga ko ateranya abafana n'abasifuzi uburyo yitwayemo iki navuga mbona ko ibi ari nka gahunda za mu misifurize ishobora kuba zaraje kuko n'ejo bundi usibaye gusa bibayeho ariko niba umuntu akubwiye ngo umusifuzi ni wa runaka ni uwa uyu ndetse ntacyakorwa twebwe tukongera tugasubirana izo match tukerekana ko ntahantu tubogamiye ibyo ntibategereza ko byashoboka kuba umusifuzi avuga ati ngiye Abdul Karim abafana b'ikipe ya Rayon Sports ntabwo tubanye neza byashoboka ko ngiye mu match yabo n'ikipe ya APR nasubiza ibintu ku murongo kuko ubu ngubu umuntu agusifuye gutya ukabona ko amakosa yabaye make sinzi impamvu wagiye isoni zo kongera kumufata kandi ntabwo ibyo byazanye ngo komite akanama k'abasifuzi kemeze ko hari abasifuzi batazasifura amakipe ya nayo hari igihe bishobora ko umuntu yakiyunga n'abantu uyu ruhande mwengeye mibara wenda nk'ubusabe bw'umusifuzi kugira ngo azasifure uwo mukino hari ikindi cy'uko ushobora kujya mu mukino wabona risiko ugiye gufata ugasanga ishobora gukomeza bya bintu abantu bavuga kuko ati n'ubundi twe twabibabwiye aditabwiye ko umuntu bitoroshye none reba ahise birangiza oruje byari oruje ariko ntabwo yemeye navuga yuko rero hari ukuba wowe ushobora gusubiza ibintu ku murongo kumva ko umusifuzi wa APR wasifuriye Rayon Sports ikipe ya APR akaba no kubiye mu match
urwego iriho utakongera gukora ikosa kugira ngo ritaza kwitirwa nka bya bindi bya mbere byabaye. Navuga ko imisifuri ye nta kibazo cyabaye nk'ibyo tubonye hano. Abantu benshi bavuga ngo ni penalty ya ruvumbu, ariko iyo urebye ku mashusho ari inyuma umuntu akikosa ryatangiye bikiri hanze ya surface, kandi babara ikosa ryatangiriye aho kugira ngo bari umuntu yaguye. Hari byagiye biba ku bakinnyi b'ikipe ya APR ukabona yuko nyine match iri balance n'ibitego by'amahoruje ukabona nyibabona kuko imisifuri ye na tension y'umukino wari ufite nyine avuga ko yabigenjeje neza cyane. Hanyuma ikibazo cya nyuma kunganya aya makipe kuba anganyije bivuze iki none kuri kuruse y'igikombe, kuko n'umukino akenshi iyo utsinze udetermina cyangwa se utanga amahirwe ku muntu uri butware igikombe. Tuyirebeye muri iyo shusho noneho twavuga ko bigenze bite APR byungukiyemo, kuko Rayon Sports yari iri kure yagiye gukina n'umukino ku mwanya wa karindwi. Izo zose zifite ikimikino y'ikirarane bivuze ko amanota noza distance irimo nta gihindutse, kandi ikipe ya APR kugenda ikujyana ikugeza amanota 5-6 nava ko nibi kuri wowe none umustiri ko ekipe gifite umutoza w'umusigire nava ko isani sawa ushaka kuzamuhindura ushaka kumuhindura kaza akajya mu buryo gusoma mu kuzana ntuza gahunda ze ugasanga hari indi mikino nk'ibiratakaje. Ikipe ya Rayon Sports byasaba ko itsinda umukino kugira ngo amanota yitandukanura agabanyuke nayo yigira imbere ive kuri 12 ijya kuri 15 isange APR nyango ifite yari ifite 17 urumva ko amanota 3 harimo umukino umwe, ariko kuri ubu ngubu ntibabyanze ikaba igeze ku manota 13 indi ikajya kuri 18 n'uwo isi na manota 5 manota 5 yo gusaba imino 2 kugira ngo uyakuremo. Navuga ko kuri ubu bitindije shampiyona biridindije kuko umwaka ushize shampiyona ku munsi wa 8 Rayon Sports yari igeze ku manota 28 urumva ngo ifite 12 urumva yasigaye ama niyo yari yoboye ama ekipe nka APR zari ziri muri 13 14 none kuri ubu ngubu ekipe ya mbere ifite amanota 18 bivuze ko shampiyona irasibiye nyine umuvuduko yakabaye igendera w'amanota uragabanyutse binatuma ama ekipe navuga ko ari underdog agiye muri circulation y'imikino. Niba buri mikino igera ku itatu ngo faza rirangire akaba hari ikipe cyobura urutonde rwa shampiyona nka Musanze nibigaragaza kuri muratanga ubwinyegambura ku ma ekipe twavuga ngo ni underdog ushobora no kurangara ugasanga hari ama ekipe ashobora kubona big four cyangwa se bizagira muri ya mikino 25-26 hari gukora byayo nyine numva abantu bavuga ngo ni amarozi ngo ni ibiki none ugasanga biri ku rwego notize batekerezaho kuko kubera yuko ama ekipe ntabwo yasariye amanota akiri navuga ko kunganya kuba ama ekipe tatu ziko asanzwe yabuye shampiyona ni byiza ku ikipe ya APR idatsinzwe deribi kandi yari iri imbere bikaba ikibazo ku ikipe ya Rayon Sports itigiye imbere ngo ifate ikipe ya APR.